Mu gihe cyo kurangiza imihumekere ye ihita ihinduka, ugasanga ari guhumeka nk'umuntu uri kwiruka, Ukumva umutima we uri gutera cyane, ukumva nyine nawe ubwawe ukibaza: "Se noneho bigenze bite? Ndamuruhije se? Mugize nte?" Kandi mbere hose igihe mwari muri mu gikorwa ntago yigeze ubona ibyo bintu bimubaho. Gusa nyine mu gihe arimo ararangiza ahita ahumeka ngo arahumeka vuba vuba, bitewe n'iminota bitwaye nyine ahita wumva yuko aruhutse, ararangije nyine, igikorwa yari arimo kitoroshye kirarangiye. Ikindi umuntu yagira yavugaho ni ikintu kijyanye no kukwiyaka. Hari umugore urangiza agahita akwiyaka, ukabona bivuyemo, ukabona nta kibishaka, ukabona ibirara bihaze. Imvugo nawe niko barangiza. Ntuzagire ngo cyangwa utekereze ikindi kintu uvuge: "Se mukoreye mwabaye iki? Ko anyiyatse, mbimukoreye nabi, ndamubabaje se?" Hariya kwiyatse, mva kabisa, uburyohe bw'imboro yawe kuko buba bwamurenze mu mutwe, agahita kwiyaka, akigira nk'iriya nyina, akavuga ati: "Noneho birandenze." Kuko hari nk'igihe aba agiye nko gukora ikindi kintu cyagutungura, cyangwa se nawe mu mubiri we ntabwo ajya amenya ibintu bitumye bikora nyine. Ikindi kintu ni ukurira. Buriya hari abagore barangiza bakarira, akarira, yego akarira, amarira akamanuka, avuga: "Se aya marira ni ayiki?" Ari amarira aba ari ay'ibyishimo, ntabwo ari amarira y'uko ababaye, ntabwo ari amarira y'uko hari ikindi kintu kibi kibaye, ararangije gusa nyine. Mba mbona ari byiza iyo umuntu ari kurira kubera yuko arangije, biba bigaragara neza ko avuga ati: "Aha ngaha ndamushoboye, mukoresha aho ashaka kabisa, igeze aho ishaka." Kuko nta kintu gitera umushiha nko gusanga umugore wawe ntiwamunyaje, ntiyanarangije. Ese ubwo ako kanyamuneza azagakurahe? Nta buri gihe uhora umupfubya umupfubya, nta mpamvu. Ugomba kumenya ati: "Ni hehe nakoza akanyara? Ni hehe nakoza akarangiza?" Icyo rero twari turiho cyo kurira, sinzi ukuntu nabisobanura, ko ishatse impamvu imuri zawe urayibura, gusa nawe ayishatse ntiyayibona. Ariko nyine arira kubera yuko arangije igikorwa kigeze ku ndunduro. Ikindi, hari abandi barangiza bameze nk'abafashwe n'amashanyarazi, akagufata, akagufata, akagukomeza ku buryo aba yumva ko adashaka yuko umujya kure, agahita agufata akakwiyegereza, ukabona si ukibaza umuntu mugize ne bigenze bite? Ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nayo nibwo buryo nyine aba arangizamo, kandi ubwo uko yagufashe gutyo ni nako bijyana no guhumekamo gakeya. Ariko nyine ibikorwa bye ubona wagira ngo afashwe n'amashanyarazi nyine, cyangwa yishwe n'imbeho nyinshi mu buryo nyine utamenya. Ikindi ni ugukurura ibintu, ugasanga nk'ikintu cyose kimuri hafi aragikuruye, akijugunye ryiriya, nawe ubwawe ukumva nyine agize imbaraga zikomeye cyane muri we udashobora gusobanukirwa ahantu zivuye. Ikindi ni ukugagara, agahita amera nkaho rwose adahari, ibintu abivuyemo burundu, abivuyemo, akavuga ati: "Nabi," agatuza, akamera nk'umuntu udahari. Yego, so abakunzi babibaho, mugomba kwita yuko ikintu cyose kiranga relation nziza, umubano mwiza, ari ibikorwa mukoranira hagati yanyu, ibintu mwitaho, ibintu mugomba kuzirikana gukora kugira ngo ingo zanyu zirambe, urukundo rwanyu rukomeze rwogere rushikame. Kuko hano tuvuga ku bijyanye n'urukundo, tukongera tukagaruka mu bijyanye n'igitanda, aho wakoza mbese kugira ngo anyare, ibintu byose byose hano tubivugaho. Rero ntugacikanwe kuko. Buri cyumweru uzajya ubona ibiganiro birenze bibiri kugira ngo umenye uko zubakwa n'uko wazikomeza. So guys, bye.